Ebo ikintu bibiri yivuga baracyubaha. Umuntu wese aba yumva hari umugisha yagukoreraho mu bushobozi afite. Yego niko nabibonye ko n'umuntu agiye kukugurira igitenge cya 6 kandi wenda nawe ari gusenga Imana ngo ko nta gitenge mperu ukabona ko bagira urukundo rw'ibikorwa kandi buryo urukundo rw'amagambo ngi Imana izanandinda bankundisha umunwa kandi bafite n'ibikorwa bagukorera. Noneho iyo bagukoreye ikintu nka kiriya uko nkebutse nk'ubu hari ibintu nkebuka hita nibuka Abarundi muri rya teraniro ariko uzi kuzinguruka igihugu cyose cy'u Rwanda ukazunguruka mu midugudu no mu maparuwazi umuntu akanenwa kukugurira idongo ntakugure na plastique amagambo guzi wigisha neza uvuga neza reka da nanjye kandi buryo urukundo rw'amagambo sindugira ubwo namara mvuye muri sauna bakanjyana ku mazi Mana yo mwijuru nibwo bwa mbere nari nicaye ku mucanga noneho ngeze ku mucanga piscine hari piscine wari wambaye ute wagiye ku mazi vikana ni wajyana n'ibitenge uyanja ku mazi nari nambaye ikanzu yanjye igera ku birenge ni kanzu yanjye y'umukara ndekuye reka nkubwire barambwiye bati uraza mu mazi muri piscine mpita ndeba nambaye kora nafunze amabono nkamanuka mu mazi ndabwise ubaha ahantu ndaba mvuze ubutumwa nubwo ari Burundi umuntu ukonzwe na benshi ngiye nkubwiye kora nayambara niwanjye nkabikora kuko niwanjye ari ukuntu nyambara iwanjye mu cyumba cyane giteramo kakora reko jayisa nawe ntukaneshe umutwe etega batwumva ibyo ngubwira se nyine noneho ngiye muri piscine nakora n'amabuno ejo ngiye kuri YouTube ngiye gukubita abagore birirwa aho kuri piscine haba hari abagabo nakwiyubaha kurimo cyane nkanjye kamenya gutegura rero imbuto umwembe bakawukata ukuntu ntarabona ubundi inkoko ifi indundi isambaza imikeke ni mikeke navuze mvuge imikeke kuntembereza mu modoka kundaza ahantu heza rwose mwubahwe. Bakunzi ba M.Charlene official twizere ko meze neza cyane aho muri hirya no hino hatandukanye ku isi mu mpande zose z'isi tubahaye ikaze kuri M.Charlene official muri uyu mwanya tugiye kubanamo ndagira ngo rero mbere yo kubasuhuza nanone twinjira muri teme tugiye kuganiraho M.Charlene tuguhaye ikaze ubanze usuhuze uhereye hahandi hahandi cyo kunda guhera ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndasuhuza abanyarwanda bene wacu bankurikiranira mu ntara nyinshi zitandukanye ngasuhuza abo mu bihugu by'abaturanyi n'ababanyi barimo ndetse n'abatanzania nkasuhuza yego nkasuhuza n'abashinzwe umutekano bari mu kazi gakomeye bari muri Tanzania nabona burarego mvuze abashinzwe umutekano nabo mu bihugu byose yego kuko bankurikirana ahantu hatandukanye abashinzwe umutekano muri iki gihugu akazi bari kugakora neza abaganga bari mu kazi gakomeye abarimu n'abanyeshuri mwese mukomere hanyuma rero ariko nkasuhuza n'abantu badukurikire mu bihugu bitari hano mu Rwanda hari ibihugu bya Afurika hari muri Zimbabwe hari muri nyibutsa muri Zambia mu Burundi no heruka mu ishuri oya mu Burundi mu bihugu by'abaturage twaharenze mu bihugu nka za Afrika y'Epfo Mozambique Senegal akaba za Congo yindi hari Congo ebyiri hari yo twegeranye hari niyegeranye niyo twegeranye harya habaho Congo niri Congo sinumva twarayize ni Congo niri niki Congo niri uriya niheruka muri primaire iryo zina Congo niri ni nk'isunzu ririho imisozi yo muri aka karere k'ibiyaga bigari isunzu rya Congo niri ubwo n'uruhererekane rw'imisozi izamutse ikagera no muri bya birunga berutse ejo bundi kuturukaho hanyuma nkasuhuza n'abantu bo muri mu bihugu by'uburayi muri Amerika ruguru na Polonye aho Polonye niho Gilbert inshuti yawe iba niho base turamushuhuje nabo babana yego yo Imana imuha umugisha turasuhuza abari muri Amerika ruguru n'epfo abo muri Canada abo muri mu Bufaransa abo muri Aziya abanyaziya abo muri Aziya
abo muri Aziya okay n'abantu ariko bagiye gucunga umutekano n'abagiye gupagasi Dubai yego bose ni amahoro y'Imana nabi Dubai nzaharenga hariya isa kandi vuba Dubai uri ku mazi rwose wagiye kuruhuka mbese naruhukira Dubai hari abantu bajya kuruhukirayo rwose kuko hari ikirere cyiza bakaza amavunane yashize hari abakozi Imana nzi bajyayo kabona ijyanye na Bibiliya akamara nk'iminsi 30 asenga akagaruka anaruhuka n'izo mbaraga z'amasengesho bakazisigayo kandi nzi ko ukunda ahantu hari amazi cyane ako se ndahakunda koko i Burundi hari umuntu wambwiye ko ari umukozi w'Imana yakonye uri kumwe n'abandi bakozi b'Imana nyuma y'igiterane wari uranze nayo mazi nanjye mperuka ariko mana rusengero rwose ngo ibyanditswe byari bimeze neza oya imbaraga z'ibirayi n'iz'umubiri biba bikenewe isa nagiye ku mazi niho nahise mpakura icyigisho sanga umukobwa batajyanye ku mazi bakamuterera inda mu tuyira no muri gobyori abapfuye kabiri ni ukuri kose kankubwire hari umuntu uzabura isi kuko hari umuntu uzabura ijuru nibura kuko yabaye mu isi ariko ibaza umuntu uzabura isi akabura n'ijuru ko biri kose baguteye inda uri kuri ariya mazi ntaho uhuriye n'uwo muri gobeka no muri gobyori niho navanye icyigisho mbwira abapene abarokore bene wacu usanga ngo ndatwita wese bagutereye inda he ati nanjye sinzi uko byagenda okay abantu nimba bashaka isi barikorere nimba bashaka ijuru barikorere ariko ku mazi ni heza ari amazi wayabonye ute Saga plage ari amazi ni meza kuyajyaho nk'ubu njye nagiyeho nta kibazo nta kigabo cyari kinjyanyeyo ni abantu bapangaga kujya banjyanayo nibwo bwa mbere nari isohotse noneho njye kuri ariya mazi nari maze iminsi ifite umutima ubabaye nahuye n'urugamba rw'abantu barampagurukira barandwanya nagiye mu giterane hariya mfite umubabaro abantu banjomba ngeze hariya bampaye keya mbega abagore mbega abakozi b'Imana Imana ibaha umugisha ndi mu modoka hari ukuntu nagendaga uyu munsi nkagendeje uzi kumara kubwiriza bati umukozi Imana nananiwe ntimumuvugisha ibintu byinshi batijya muri sauna icyo gihe wagiye muri sauna icyo gihe nagiyeyo mbona nta kibazo banjyanye mu cyumba wumvishe gute mushuti wawe Patrick ndibuka tujyana bwa mbere muri sauna Nagurutse tokisha ati kwaje n'ababazimu bibushyuhe n'ibiki nawe mbwira rero ko reka rero nkuzetse nicayemo nibwo bwa mbere nari ngiyemo urumva abantu ugomba kububahiriza cyane ko ibyo bari bantegetse si bibi yari sauna y'umuntu w'umugore umukirisitu ikoreramo abantu b'abadamu nuko ndagenda mbego harimo abadamu habona erega burya n'abagwira muri sauna nundi baba baraguye kuko hari aho abagabo biyamburira utanababona hakaba n'aho abagore biyamburira hari aho abagabo bicara n'aho abagore bicara ubundi ujya kwicara mu bagabo ushaka mwiki cyangwa ujya kwicara mu bagore ushaka mwiki kuko uburyo baba barabyubatsemo nabonye ari abantu bahitamo amahitamo y'uburara bwabo noneho naragiye nsanga hari abandi bamama noneho naricaragamo namaramo umunota umwe ndapfuye Patrick turamusuhuje yarirukanze tujya gukurura hakurya n'amashati tutigaruka namara umunota umwe utageze ndapfuye ndapfiramo nkahita nsohoka nkagera nkicara yewe nkumva ndabwa ahantu undi simpiramo ubundi bahantu n'ahantu nasohotse nka gatanu ariko wumvishe bimeze neza kuri abagenda basohoka okay nyuma nageze aho ndamenyera kuko nabukeye bwaho narahasubiye uripsipsinyura narahamenyereye okay njya muri douche ndoga maze rero banjyana muri massage ariya hari abakobwa bafite intoki nk'iz'abagabo none umukobwa nkabaza ngo mu ntoki zawe harimo ibiki akajya kubaka gusa hose
oya gusa nta kibazo navanyemo umubajije ngo kandi mu ntoki zawe harimo iki naramubwiye yabavuze ko baba barabyigiye n'abantu baba barize intoki nyine wumvaga bimeze bite azi afite gukoza imbaraga utajya ngo ni iz'umugore yankubaka akaboko ndapfuye we nkajya mbwira ugabanye noneho yaba ari mu mugongo akajya mbwira ati ngabanye afite imbaraga ukagira ngo ni umuntu w'umugabo muri make ariko mvamo imfundiko ku maboko muri make ikintu navanyemo isomo muri sawuna uyigiyemo ukayikorerwa n'umugore mugenzi wawe masaje ukajya muri sawuna ukicara mu bagore bakagukorera masaje abagore bagenzi bawe cyangwa abakobwa bagenzi bawe nasanze nta kintu igize gute nasanze ntacyo bitwaye kuko hari n'ukuntu uvamo maze koga noneho warangiza ugakaraba mana we ukaruhuka bwacya ubwo namara mvuye muri sauna bakanjyana ku mazi mana yo mu ijuru nibwo bwa mbere nari nicaye ku mucanga noneho ngeze ku mucanga pisine hari pisine wari wambaye ute wagiye ku mazi vikana ntiwajyana n'ibitenge njya ku mazi nari nambaye ikanzu yanjye igera ku birenge ni ikanzu yanjye y'umukara indekuye reka nkubwire barambwiye bati uraza mu mazi muri pisine mpita ndeba nambaye kora nafunze amabono nkamanuka mu mazi ubu aha hantu ndaba mvuze ubutumwa nubwo ari i Burundi umuntu ukonzwe na benshi njye nkubwiye kora nayambara n'iwanjye nkabikora kuko n'iwanjye hari ukuntu nyambara iwanjye mu cyumba cyanjye reka jayisa nawe ntukaneshe umutwe etega batwumva ibyo ngubwira se nyine noneho njye muri pisine nakora n'amabuno ejo njye kuri YouTube njye gukubita abagore birirwa aho kuri pisine haba hari abagabo nakwiyubaha kurimo cyane nkanjye none ndabwine ntago nayajyamo amazi ngewe ndiyicarira hano ku nkombe rwose ndebe uko mwoga sinayigiyemo ariko nkimara kwicara hahita haza umuntu harandeba hewe mama Charlene se mama Charlene ndiwe karibe washu ibujumbura ahita nyereka n'ikigisho ndavuga Imana we ubwo hari bya kera byo mu rusengero iyo nza kuba none wageze iwacu Bujumbura karibe washu turagukunda imikenke irahari bayi iyo nza kwambara kora wambaye kora akayimbonamo hanyuma nkamanuka mu mazi nakora cyangwa n'ibindi bajyanamo za mayodobe nukuri kose ariko jyande bakavuga ati ariko nawe uri umujamatu niyo mpamvu abantu bazi ko batazwi mu byo bakora burya murazwi nubwo babamenye bagaceceka tugomba kwiyubaha ni iki wakundiye i Burundi rero mu byerekeranye n'ivugabutumwa bwuvuye aho ngaho ku mucanga umwigeme arakubonye aragusuhuje ati karibi Bujumbura wahabonye gute abarundi babona ute abarundi nenge mu rusengero nigishije mu nsengero zigeze nimba ari muri 3 cyangwa 4 hano hatandukanye icyambere bagira urukundo abakristo b'abarundi bagira urukundo rudasanzwe bagira urukundo sibyo ko bundi ikintu bita urukundo mu bana b'Imana na hano mu Rwanda niko bamera kuko ahantu hose nagiye banyakira uburyo bagiye banyakiramo nabonaga ari abantu batojwe urukundo barasabana ikindi bakunda ubuzima bwiza bworoshye bwiza none se ubwo ko nagiye kwigisha ku Gisenyi ko nta wigeze njyana ku Kivu kandi abakujyanye n'abakristo barakijijwe bazi n'agaciro k'amazi no kujya muri icyo kirere gihehereye none abo ku Gisenyi biti kuki batanjyanye ku mazi Gisenyi mu rumbe ariko buriya nta kibazo nagaruka mazi cyangwa ntago wabemerera ntago banjyanayo kuko nabo ubwabo ntibajyayo yego ntago wabibahora ngo nibakujyane ku mazi batarahajya kandi bayaturiye nta n'ikibazo se nta kintu bitwaye kuko banyakira amina ariko nabonye bafite urukundo kandi baha agaciro abakozi b'Imana cyane. Wagiye muri pisine cyangwa wagiye ntago nigeze ntago noze narirebeye ubundi ngiye guhagarara kuri Tanganyika ku mucanga nkajya niyicarira gusa naho nari nicaye naho haje abantu
dore mama Charlene urasi mama Charlene hega mama Charlene karibi iwacu ubwo naragiye bakansuhuza bagiye kuntembereza kuri airport noneho ngeze kuri airport sanga umuntu uri kuri mashini iruhande rw'ikibuga cy'indege arimo arareba video yanjye byaranshimishije abarundi barankurikirana Imana ibahe umugisha abarundi Imana ibaha amahoro n'amahirwe mu gihugu cyanyu ndi no gusenga nimba hari igihugu ndi gusengera ngo imipaka yugururwe subira Bujumbura nukuri barundi murumve murategura imikenke ubundi wariye yiki bazanye ibintu nari mbonye bwa mbere uburobe nka burya nyine nibwo bwa mbere nari mbiriye okay numva ni byiza baransohokanye bajya kungurira ni kawunga ni imyumbati ariko sinzi ukuntu bayigira gusa guyayo numvise imeze nk'ikwangwa ikangura ikangwa igikangwa ikwangura rizibota mu rukomo bijya kugira yego bijya kugira nk'iyabyo banyakirije ibintu warabikunze se buriya narabiriyeho gato ntabwo byankundiye ariko narabiriyeho gato bakamenya gutegura rero imbuto umwembe bakawukata ukuntu ntarabona ubundi inkoko ifi indundi isambaza imikeke ni mikeke navuze mvuge imikeke kuntembereza mu modoka kundaza ahantu heza rwose mwubahwe abarundi bubahwe barakwakira abarundi yego baranyakira kandi bumva ijambo ry'Imana ikindi akanyoni katagurutse ntago kamenya iyo bweze urumva nanjye kuva nabaho nari ngiye mu kindi gihugu yego nyuma yaho rero waje kujya no mu Buganda Ibugande nahagiye mbere y'i Burundi ariko Ibugande ni bura hari ahantu nagiye ni Ibugande kabare ni mu Buganda ariko sinagiye Ibugande pe ntarageze no mu mujyi sibavugaga ikinyarwanda igikiga kuvuga ku gikiga ni kabare nagiye rekata cyose nanakibuka gusa ariko ndagikunda we igikiga kivugitse naragikunze uburyo bakivugamo hariya rero niho nabanje gusa menya ngo i Burundi naraharuhukiye kuko kabare waraharaye naraharaye nka kabiri wumvise hameze hati ikirere cyane haraho urebye haraho pe ubwo haraho rero kindi narenzaho pe kirenze iki haraho impamvu twagiye tuganira kuri ibi bintu mama Charlene turi mu kiganiro n'ubundi tuba tugenda twisanzura tuganira kandi ari nako abantu bagenda bungukiramo ibintu byinshi mwumvishe mu by'ukuri umuco w'abarundi n'abana beza kimwe n'abanyarwanda barakira abantu kandi uburyo nabo ubwabo babayeho nibwo bakira ariko ikindi isa niyo ugiye ahandi umenya n'agaciro k'iwanyu sibyo niyo ugiye ahandi umenya agaciro k'iwanyu kandi ugahakunda kuruta ahandi kandi niyo ugiye n'ahandi hari n'ibyo ushobora kuhigira bikakugirira iki umumaro icyanejeje kurutaho ni uko nabonye ubutumwa nari njyanyeyo bwari bukenewe wari ubashyira ubuhe butumwa ni ubutumwa busanzwe nk'ubwo ntanga inaha ijambo ry'Imana rindimo ryari rikenewe hariya hantu bari bagutumiye yego bari bantumiye mu giterane cy'abubatsi ukimara kumenya ko uzajya i Burundi niki cyakujemo icyo gihe nyamara kumenya ko nzajya i Burundi ikintu cyanjemo n'ubwoba kuko njye ntinya mu mahanga kubeshya ni kubi ndi umunyarwandakazi piri wuzuye umunyarwandakazi pire wuzuye utanavange na gato no mu muco ndi umunyarwandakazi uri kumva noneho nkimara kumva ngo kujya Burundi ikintu cya mbere cyanjemo ni ubwoba nahise ngira ubwoba kuko ngiye kumva ngo ngiye kwambuka umupaka njye mu kindi gihugu ubwoba buhita buva mu bworo bw'ikirenge bukagera mu gitwariro kuko nafashe n'amasengesho ngiye i Burundi mana we ahantu ubutazi ahantu hatari iwanyu nta kuntu utagira ubwoba ku buryo nanababwiye numva muraza kumfata ku mupaka nimutaza sindenga iwacu hari imipaka nk'itatu cyangwa ine yinjira mu gihugu cy'u Burundi uvuye mu Rwanda waciye ku buhe naciye ku mupaka hari unyuri Butare Akanyaru niko bahita ndumva hashobora kuba ari ku Kanyaru unyura i Butare niho twanyuze ubwo rero ikintu cya mbere bantumira nabwiye Imana nimbabarira ubyice sinzajyeyo si uko nari imbanze ahubwo ngewe ndatinya
wabanje gutinya i Burundi si Burundi gusa amahanga yose mvuga ngo ngiye mu mahanga ndatinya nyine kuko impamvu ntinya nuko ntaho ndajya niyo mpamvu kuko abagenda yo cyane nago batinya kumva Abarundi baba we. Ninde mwahagurukanye mujyana? Narijyanye. Warijyanye? Narijyanye. Baza ku ariko ngenda ngira morale narijyanye ngeze ku mupaka w'u Rwanda. Hariyo banza kujya gutera mbona abantu baranzi baraguterera numva baranzi nyine noneho ngeze no ku mupaka w'i Burundi sanga abasirikare baho harimo abanza n'abasirikare se abasoda n'abasirikare cyangwa baba ari abapolisi yego n'abasirikare yego mpageze mbazana ka video k'abasirikare ka cyakigisha paste ni wowe paste bahita bakanyereka bati turagukunda uvuga ibintu byiza okay numva ntangiye kwishyira kwizanga noneho umushoferi wantwaye bari baje kuntangira ariko umushoferi wantwaye bari baje kugutangira bari baje ninababwiye ni muze ku mupaka sindi bwinjire ngenyene ni no baza kunsanganira yego none uko ngenda mbona abantu banzi ndavuga inuko biri kose ubwo bananzi no stress ntago bari bunkekeho ibintu byinshi nyine nuko barabona ko ari umukozi w'Imana kuko yigiriye kubwiriza nuko n'umushoferi wari udutwaye nawe ngo uyu ni umwe wigishije ngo n'ibyuki n'ibyuma uko biri kose noneho ndi no kugenda n'amaguru ngeze mu mujyi abantu kutari wa mu mama bavuga mu Kirundi ukabona ko abantu nishimiye ko ngiye ahantu banzi kandi bazi ko ubutumwa bwiza ari bwo bungenza mu gihugu cyabo nta muntu uri bundebere mu yindi shusho niho natangiye gutuza nuko Mama Charlene ageze i Burundi Abarundi n'Abarundikazi bagenda bagusuhuza abagabo b'Abarundi byari bimeze bite nabo bakwisangaho cyane cyangwa n'abakenyezi nubwo ari abagabo b'Abarundi gusa ahubwo hari n'abandi b'ahantu hatandukanye wenda ntavuga amazina batandukanye n'abo bantu bajyaga bumva nasohoye ibyigisho bakaza kundeba kuko bari bumvise ko umuntu witwa Mama Charlene uri buzi abantu bose rero bari banyisanzuyeho kuko iri umukozi w'Imana abantu baba bagomba kukwisanzuraho baje Imana iguha umugisha ubwo nashakaga kumenya urugwiro rufitwe n'abadamu rufitwe n'abagabo barugira yego abagabo erega umuntu w'umukirisitu hava akagera mu gihugu cyose arimo aba ari umukirisitu yego bari bakoze amafishe yandi biterane bari bayakoze kuko nakoze igiterane cy'icyumweru cyose iyo urimo rero wigisha nagerageje kugenda nkurikira inyigisho zawe cyane cyane z'abubatsi hari ibintu uvuga rwose bya bintu ukababwiza ukuri cyane ko ari abantu bakuru Abarundi wabonye barabyakira cyane cyangwa bashobora kuvuga bati burya rero Abarundi duhuje umuco n'ururimi rutandukanye ho gato ni nk'Abanyarwanda ntabwo bavugaga bakagira isoni oya nta soni bagiraga nabonaga babyumva nyine bakajya banaseka nyine mu Kirundi nkishima ariko narabibigishije byose kandi ukabona barabyakira kandi impamvu babyakiraga banantumiye nuko nundi babonaga mbyigisha kuba rero barabonaga mbyigisha nyuma bakananyakira iwabo nuko bari barashimye uburyo mbyigishamo icyo gihe nta yandi insengero zagutumiye Burundi wenda nyuma yo kumenya ko wari waje aho ngaho wenda ukaba wagira umwanya muke wo kudasubirayo barantumiye ngira ngo insengero nagiyemo n'ebyiri zitari muri gahunda n'ebyiri zantumiye ariko covid yarabivanze ubundi nari mfite ubutumire bwinshi cyane bwo kujyayo yego ubwo uramutse uhawe ubutumwa bune muri Kongo mu Buganda mu Burundi no muri Tanzania ubwo wasubiza vuba n'ubuhe nasubiza vuba ubutumwa bwihutirwa ubwo nabwiwe kuko ntago amarangamutima njye ari yagomba kumpitiramo kandi burya ubutumwa no gukorera Imana n'ibindi naho ntifuza naho nashaka naho haba ari mu mwobo ngewe nacengeramo aho najya n'ubwihutirwa naho Imana yabonye ko hariho hakeneye ubwihutirwa
yego. ubwo rero twarimo tugenda tuganira ku ivugabutumwa muri rusange ryo wagiye ukora ariko cyane ndengamipaka. Ubona mu byerekeranye no kwakira umukozi w'Imana, imyakire y'umukozi w'Imana, amatorero yacu mu Rwanda, ese ubona baha agaciro umukozi w'Imana? Bimeze gute? Sundi umukozi w'Imana yakagombye kwakirwa ate? Hari igihe usanga wenda hari igihe bamwakiriye nabi akagenda nawe yitotomba agira ate? Ubibona gute? Njya nkunda kubibona nko mu bavugabutumwa bamwe na bamwe ati hari ntago bamfashe neza, reba ahantu bandaje, reba iki, kumva hari ukwijujutira rimwe na rimwe mu murimo w'Imana. Abandi bati nimba uri umukozi w'Imana uri umusirikare ugomba kumenya kondisiyo zose ubayemo. Niki wabivugaho muri rusange tugenda tunagana ku musozo ko twagiye tugana ku byerekeye no kwakirwa n'uburyo wagiye ukora ivugabutumwa hirya no hino kugira n'undi uzabyumva abashe kuba yamenye uko yabyitwara? Ubundi abantu bakwakira bitewe n'umuco waho baba banasanganywe. Urwego abanyarwanda bakiramwo abashyitsi b'abakristo ni urwego rwabo kandi narwo rushimishije. Urumva ntarajya i Burundi uko banyakiraga nabonaga ari ibyo kandi koko ni ibyo. Ngewe nagiriwe ubuntu bwo kwakirwa neza, haba no mu bakene, haba no mu midugudu iciriritse. Nge nabonaga ibintu bakoze bashyizemo imbaraga nyinshi. Ariko noneho Abarundi i Burundi buriya wenda ni n'umuco wabo udasanzwe, kuko ibintu bakoze nabonye ari ibintu nyine birenze. Ni ibintu birenze kuko inaha hari indwara bagira indwara yo gushimisha akarimi. Kandi rwose akarimi ntabwo igifu kigasya, tujye tuvugisha ukuri. Yo wakoze wabwirije neza, yo Imana iguha umugisha uzasuhuriza abana. Ariko uvuze ngo uzasuhuriza abana wabaguriye n'umugati, ubwo kubwa abana ngo barambwiye ngo nimukomere, cyo si igifu kirabisya. Uko biri kose bagira amagambo ariko ashyigikiwe n'ibikorwa. Noneho nge narumiwe, hari umuntu wagiye ku munsi wanjye wo gutaha, aragenda Mana agura utuntu duciriritse dushobora no kuba tutageze mu gihumbi cy'amanyarwanda. Udukapu ako wabikamo indangamuntu, ako washyiramo bike, tumeze ukuntu. Nta kindi mfite umukozi w'Imana. Imana iguha umugisha, waraduhezagiye. Ako ugasanga umuntu afite za rukururana, ugiye ku mudugudu yishimye yabohotse, wakoze ngewe reka mabwire burya n'Imana y'amagambo ntibaho, habaho Imana y'ibikorwa. N'umuntu iyo wamunejeje akakunezeza no mu buryo busanzwe, mva ngwino ndajya kukugurira, ndagusohokana, ndakugira gutya. Muri make hariya bubaha abakozi b'Imana mu magambo no mu bikorwa. Ugasanga umuntu wese arashaka kugukoreraho umugisha kugira ngo uzave mu gihugu cye cyangwa uzave mu rusengero rwe wishimye. Bimwe Bibiliya ivuga ngo nibatagira icyo bakora muzakunkumure, mubasigire ivumbi, umukungugu. Muri make bo ikintu Bibiliya ivuga baracyubaha. Umuntu wese aba yumva hari umugisha yagukoreraho mu bushobozi afite. Yego, niko nabibonye ko n'umuntu agiye kukugurira igitenge cya 6, kandi wenda nawe ari gusenga Imana ngo ko nta gitenge mperu, ukabona ko bagira urukundo rw'ibikorwa. Kandi burya urukundo rw'amagambo ngi Imana izanandinda bankundisha umunwa, kandi bafite n'ibikorwa bagukorera. Noneho iyo bagukoreye ikintu nka kiriya uko nkebutse, nk'ubu hari ibintu nkebuka hahita nibuka Abarundi muri rya teraniro. Ariko uzi kuzinguruka igihugu cyose cy'u Rwanda, ukazunguruka mu midugudu no mu maparuwazi, umuntu akanenwa kukugurira idongo ntakugure na parasitike. Amagambo guzi wigisha neza, uvuga neza, reka da nanjye. kandi burya urukundo rw'amagambo sindugira. Ese umutima uva uwo mutima ni umutima oya, ntabwo uyu mutima ari mubi. Abantu benshi bakunda kuvuga b'abakozi b'Imana bakagusha kuri iki kirere cyacu. Okay, ni kuri buriya n'umuco wacu buri uteye buriya ni kuri tumeze nyine, dukundana nk'abanyarwanda, kandi Imana ntizabiduhora. Ntabwo Imana izabiduhora. Buri wese buriya nabo bafite ikindi babarusha. Kuko nta buri gihugu gifite umuco wacyo. Abanyarwanda hari, none se nta Barundi bazi naha bakagenda birahira Abanyarwanda barahari. Okay, ubwo rero ntago wavuga ngo ni umuco mubi, nuko nyine dukundana muri sirase. Abantu b'Imana rero nibajye bagira urukundo banarugaragaze, nkuko warubivuze ngira ngo
hari igihe akenshi rimwe na rimwe nk'abakozi Imana mu bivuga bakagira ngo ni ibindi ni ukubasaba ariko so barabona ngewe urwego ngezemo ari urwo gusaba Pawulo nawe abigarukaho mu Bafilipi ibice 4 mbere yuko avuga rira jambo ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga, ni ijambo yaravuze mu bice bibanza mu mirongo ibanza rikuye kuko itorero ry'Ifilipi ngo ryaramukenuye rikajya rimufasha bagatunda nawe yapfukama ariko akabibuka uzi ukuntu mba ndi gusenga ngo imipaka ni ikingurwe bamaye imyenda y'abana inkweto z'abana kandi babima mu gihe mbikeneye mbabaye n'abana wagera mu rugo bareba bati yo mama wacu aho yagiye ntiyajyanywe n'ubusa nza ni urukweto. Ibyo ngibyo rero bigatuma no mukozi w'Imana kavuga ati Imana uyu murimo wampaye nzawukora nta kango nonwe ariko kuvana uwimyiza imoso. Okay, bajye bakorera abakozi b'Imana neza kugira ngo nabo bakore nta kango nonwa kabarimo. Yego uzi nk'ubu Imana yakongera kuntumayo ngo ngutumye Burundi avuge nti weteka we komeza unyitumireyo kubera iki navuze ijambo bararyumva ariko mavana n'umugisha. Ibyo babyita kubibira ijambo. Yes, Pawulo aravuga ati nshobozwa byose. Bagezeho bakajya bamuha byinshi arabwira ati nize kunyurwa, nize kutunga, nize kutagira ibyo ariko rwose amaturo yanyabaye menshi ngo yaratundaga ngo byamumaranye imyaka 10 byose. Ibyo bamuhaye agera arabwira ati nukuri mujye munazana duke akabasabira umugisha arabwira ati bakambwira ati mukozi Imana wavuga ngo bajye bazana duke se two barabyakira arabwira ati rega nshobozwa byose na Kristo imbaraga ngo barabimuhaga kabishyira n'ayandi matorero akagira uti bose ariko ashima Abafilipi cyane. Ariko reka nkubwire kandi nubwo batari bafite ari abakene bakazana ibyo byabo arabasengera ashima Imana. Ariko reka nkubwire uyu muco nanone hari ahantu ba mu bo twita ngo n'abanyamacaca uyu muco barawugiraho niyo uri ku ruhimbi uri kwigisha ushiduka wavuga ijambo umuntu agafashwa kubirengera bahita bayasuka. Hari ahantu nagiye kwigisha navuga nti Imana ntabare dore sinjye ubabwiye ngo bayazane nkavuga ijambo kandi urabizi kongera amagambo ameze nk'inkota n'ubuhiri n'imisumari n'ibihosho kandi ariko ntago ari mabi ibaze amagambo nyine kajya kubona umuntu hari ahantu nagiye afite ikibazo cyo kwishyura inzu muri uyu mujyi wa Kigali ariko nabo ntibongeye kuntumira ariko impamvu batongeye ni uko umuyobozi wabo nahagiye ndikurira ngo Mana wambabara ukama amafaranga y'inzu bantumira bintunguye mpageze ntingurwa aha hantu ndahigisha iki muri aba bakire na ya magambo yanjye mbwira Imana nti nigisha iki irambwira ngo wigisha ibintu ibi bine wigisha ibintu bine wibika ukabubaye kizigenza kandi muri ibyo bintu bine nta nzirimo nta modoka nta mashuri nta mafaranga ibaza ibintu bine navuga ijambo umuntu agahita aterura bitana akanzanira kubirenge nimba uzi ko ibi bintu bine utabifite wenda uba ufite etaje vuga ngo ntacyo nibitseho nahavanye 80,000 mpita njya no kwishyura urumva aho hantu atari heza kandi washyizemo cya kiroso cyawe usibye ko atari n'icyanjye oya bajya baduha tunibereho M.Charlene gumamo amavuta ariko se amavuta koko n'amazi ya Nile ubu impamvu sigaye nanabivuga nuko nyigurira singiye se dore ngiye mba naguze ikarito ko uzi kugera ku rwego utateka amazi ukanywa ayo ngayo. Haleluya nago nyakwaka kuko yego sibyo rata nibyo kabisa. M.Charlene yakubwirije runaka yakubwirije uro kwirirwa unjorora gusa iyo mikoro nta mwuka urimo ubizi utese ko amabuye ntayabuze ngo amajwi ntari gutambuka neza atambuke neza subiza ute ko kashi zitabuze abantu bakize gushyigikira abakozi b'Imana koko ahubwo bakunda ba bene wacu babatubuza. Imana yambwiye ngo ninkugire ku musozi noneho dore imisozi irafunze ngo ninkugire ibugande imipaka irafunze noneho bari kubabwira iki abo ngabo bakaba ari bo bagira gute ariko umukozi w'Imana akwiye gushyigikirwa kugira ngo Imana imuhe umugisha. Hari umuntu wambwiye amagambo meza papa wanjye ndagushuhuje uba muri Amerika uriyizi ni umuntu cyane niyubahwe n'umuntu muremure cyane uwo muntu yambwiye ijambo ryiza uri kumva yarambwiye muri bya bihe bitambutse bari kumpondagura nyine kaga sobanuye gatambutse yarampamagara arambwira ngo uri umukozi w'Imana
hanyuma ntago nshaka ko aya magambo azaguca intege. Haleluya. Hari ikintu ushaka kugukorera mu bintu wajya gutekereza byo kwishyura inzu. Muri stress wari wikoreye iyi nzu uyishyire he ku ruhande pembeni. Ndashaka kuruhura. Imana ni umugisha. None se koko iyo nicaye nzi ko inzu nyine amina yego abantu nibashyigikira abakozi b'Imana. Iyo ushyigikira abakozi b'Imana uba ushyigikiye Imana. Kandi ikindi iki kiganiro bacyumve, niyo ubarwanyije uba urwanyije Imana. Ukuri kuzamura umurimo w'Imana ni ukuzamura uwukora, ni ukuzamura ivugabutumwa. Nkawe nta jambo rifungura ugira, no gutera ikorasi ntabyo uzi, nirirambuye ntaryo uzi, n'amasengesho y'iminsi 2 ntuyashoboye. Koko unanirwe no gushyigikira umuntu uvuga uti Uwiteka nubwo ntazi kubwiriza ariko reka nshyigikira ababwiriza. Ahubwo kwirwa mubajorora mureba yo bavuze, mureba ukuntu mikoro zabo nta kigenda, amajwi adasohoka, ibyo si tubyanze ni byiza. Kujya umenya ko bishobora no kwanga kuko inote zabuze. Tugana ku musozo M.Charlene ko nta morali yari afite, basanga ataganywe yagashyushye. Gusa nibyo byose mujye mubipanga mu biteganya. Ariko M.Charlene umaze kunanuka, ubwo se kumnyandikira kuri comment ngo uri kunanuka, wabanje ukanyandikira mu buryo bw'ibango kamazima ubundi zari nete wazitaye. Yego nta saha wambaye, ubu urabona hari yamfite se kutibaza. Ese M.Charlene ko umuntu abantu bambaze bakadambaza ngo nta saha nambaye, nta saha nyine mfite. Ubwo se urambariza iki? Uhita wohereza amadolari ubaze ngo nta saha, nakubaze ngo nta saha ko nta n'isaha mbona. Oya n'isaha wibaza impamvu nyine maze igihe ntayambara, nabyo byibaza. Ushobora kuba wayigurishe kugira babone isahani. Si cyose. Ibi ni ibiganiro by'ingirakamaro. M.Charlene tugana ku musozo, hari ubutumwa budasanzwe waha Abarundi muri iyi minsi? Yego. Tugasoza. Ubutumwa naha Abarundi nuko Abarundi n'Abanyarwanda tuvukana. Umurundi umbonye ntakambonemo umunyarwanda, n'umunyarwanda ubonye Umurundi ntakamubonemo umurundi. Turakundana. Amateka n'ibihe ntibizadutandukanye. Kristo niwe duhuje, turi ubwoko bw'Imana. Nta murundi nta munyarwanda. I love you so much Abarundi, ndabakunda. Kandi niyo urebye mu kigero cy'abankurikirana usanga Abarundi ari benshi bakunda ijambo ry'Imana. Ikindi nuko ndi gusenga namwe kandi muri gusenga, imipaka nikinguka tuzasurana, tuzabasura natwe mudusure, tujye dukundana, twikundanire, tukundane Abanyarwanda n'Abarundi, dukundane Abanyarwanda dukunda Abarundi kandi n'Abarundi baradukunda. Ikindi turabasengera ngo bakomeze nabo bagubwe neza. Yego imikeke ikomeze ibe myinshi, amavuta y'amamesa. Erega iki ni kibazo, dusenge amamesa yongera ze menshi. Abarundi bagira amamesa original. Noneho nabonye n'ibiti bivamwe amamesa sinarinzi uko bisa. Yego. Biri ahantu bita Bujumbura rirare cyane. Yego. Okay, Imana ibahe umugisha muri rwose, bari mu bice bya za Cibitoke, abari za Bujumbura hari aho bita mu Ijabe. N'umubyeyi witwa Mama Derike, Mama Derike uba i Bujumbura, turamushuhuje. Diodone turamushuhuje. Apotre wantumiye mu giterane cy'aba babita ngo icy'abagore harya abakenyezi ingo mu giterane cy'abakenyezi ririya shengero ryo mu igikorane bakita igikorane hako disi nibagiye hano bari bantumiye Mana mwibohero Irohero yego abasengera muri Rohero hari ibohero rya Mpimba n'ahandi hantu mu Kumusaga Mana we ndabakumeka nkubwire Abarundi bo Kumusaga reka nkubwire ibintu bankoreye. Uzi ko abagore bazaga muri urwo rugo kuntegurira amazi yo koga Mana narabaye nk'agahinja amazi yo koga mu Burundi waragahinja none nagakomana nkumbuye no kwibebeza nkumbuye Tanganyika Mana ya Isiraheli mbivugiye kuri kamera. Imana ikingura imipaka i Bugande i Burundi amahoro abe menshi twongere dukundane. Nanjye ndahakumbuye cyane kuri rwose Tanganyika uramucanga we Mayiruka 2013 na Bera Imana imuhe umugisha niwe wanguriye inkoko bwa mbere i Burundi. Yego barayotsa neza cyane ibiryoshye cyane. Imana rero nibaha umugisha.
mwakoze cyane mwese mwari mudukurikiye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Twibanze cyane ku bashuti bacu bo mu Burundi, n'ukuri mwabyumvishe mu M.Charlene arabakunda cyane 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 cyane, aho muri mu bice bigiye bitandukanye. Mwese mugire ibihe byiza cyane mu bice byo mu Burundi yakomeje kugarukaho, ndetse ariko kandi agaruka ku kintu gikomeye cyane cyo gushyigikira abavuga butumwa, gushyigikira abakozi b'Imana. Iyo bashyigikiye ubuteje Imana imbere, ubuteje umurimo w'Imana imbere, kugira ngo urusheho gukwira no gusakara. Kandi izo ni inshingano tubona muri Bibiliya. Umukozi w'Imana Yesu Kristo yabivuzeho, aba Paulo babivugaho, kandi tubona abantu b'Imana bari bagiye bafite umuco wo kwakira no gufata neza abantu Imana yaduhaye muri iki gihe kugira ngo batugezeho ubutumwa bwiza. Mwakoze cyane. Wabasezera ubapepera? Ndabasezeye ariko tuzasubira. Amen. Bagiye banyakira neza nibyo, ndetse naraharuhukiye. Njya no ku mucanga aribwo bwa mbere nari nkubonye, njya muri sauna njya hehe. Ariko icyo shaka kugarukaho cyihutirwa nuko ubundi ikintu kiba gikenewe ndetse cyihutirwa, si uko bakwakira neza ngo baguhe amafaranga, si uko twagiye tubivuga mu butumwa bw'abavuga butumwa bajya mu ivugabutumwa, si uko batugaburira, si uko turara heza gusa, naho ibyo bintu tutabikorerwa. Niyo ntajya ku mucanga, niyo ntajya muri sauna, niyo batakwakira mu bundi buryo ngo bakugaragariza andi marangamutima, iyo umuntu akwakiriye akaguha agatuti, ukavuga ijambo ry'Imana, ugatanga ubutumwa Imana ishaka, ubundi umurimo wawe uba wamaze kugira gute kuwukora. Rero bishatse kuvuga ngo aho wagera hose ikigendererwa si ikindi, nuko ugenda ugatanga ubutumwa bwiza uko Imana yagize gute yabuguhaye, kuko Imana ntabwo iguhembera aho wagiye. Imana ifite inzira nyinshi zirenze 1000 igomba kuguhemberamo nk'uko uba wayikoreye. Ntabwo ariyo ntumbero rero abakozi b'Imana bagomba kugira, nta nubwo ariyo ntumbero bavuga butumwa bakwiye kugira. Uko abantu bagufata kose icy'ingenzi ni uko ujyana ubutumwa uko Imana yabuguhaye. Imana y'amahoro ibahe umugisha.